urugamba turarumenyereye ku batabizi. Captain, man. Abwoba mfite. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at it. Bwambere ufashe inkoni ya gorufe man. Umva mbabwire. Nongere nere. Reba ingwinuteri. Ndateye bwa mbere birananiye ariko amaboko ari kundya, reka nongere. Ongera. Reka turebe papa bebe ibintu bagiye gukora karibu. Uretse twakiriye amabonye bisanzwe. Reka ariko ni batatsobanura. Bigaragaye. Manu ugira neza we, neza bugacya bugira neza mana, ugira neza bugacya tagote. Ma bébé. Bon. Chérie. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way. Hi guys, mumeze mute? Tuje hano kuri ONOMO Hotel kurya. Tuvuye Kigali University. Wishimye. Ikibazo kiri seriye. Nta kikubaje nyine urishimye. Wapi? Ngabwira bano bantu ko twahuye rero. Uje ukunda kubibahisha iki nicyo gihe ngayibabwira. Kwi Regis uzasohokana timu yawe ryari? Nje nzasohokana timu yanjye ryari? Anje we nta timu ngira. Reka mbabwire. Najya nsohoka mu yo kwakira mani. Makeya. Ahubwo akunda umugabo ugiseye kandi ufite ejo hazaza. Nese haro uri kureba iki? Akana nakibyo. Nese uzi ko umutima wagiye nibi nawe tuzongera kujya muri hotel, tuzatujya muri za mukubite. Kigali University tugiye gukina amagemu, tugiye ku mamoto, tugiye kuri cya kintu kimeze nk'igisimba kikuzunguza kikagutuza. Kunywa icyayi n'ishayi iyo nirajyanira. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Tugiye gukora iki? Tugiye kurasa abajura. Suri kumwe na captain. Kumwe na captain, katurebe ko kari captain.
ugiye kurasana na zombi nose tugiye kuri mission na sheri wanjye tugiye kujya kurasa amazombi urayazi sheri amazombi urayazi nta nubwo azi amazombi ayo ariyo ujya kumwereka amazombi. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, I'll diss my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Mbese urugamba turarumenyereye ku batabizi. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade away. rasa turebe Fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, you'll never be the same. I don't really wanna abandi bagabo batanga ke ejo abantu ugiye kujya kumvesha I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend Rwara rwanjye risa ruvunika. Ino bigoro bicifana rero. never said you felt that way. Nawe jyaho ugaragaje. Jyaho turebe. Rebera do. Ihangane katurebe. Rwara rwanjye risa ruvaho. Ndajya gutera. Ajya nawe Ibi bintu ntago nzi ngo ni ibi. Nawe wagira ubwoba. ntabwoba mfite mani. Captain man. ntabwoba mfite.
umva mbabwire nimba nagendaga mu ndege mana we Micky twari dupfuye numvishe n'amazi nawe wagiyeho reka mbabwire nabonaga ndi mu ndege mu kanya nkabona ngiye mu kuzimu ngiye mu muriro nkumva amazi araje harya n'ubushyuhe bwaje bura n'ubukonje imirabyo yakubise imirabyo umuriro reka mbabwire nari mfuye washyiremo kandi afite ubwoba bwanyishe umutima wari wamuvuyemo ntabwo twakiriye umva mbabwire kankuremo n'amarinete 5G experience ubyumvishe ute captain ese wari utwaye ariko njye nari imana njyewe yega njye mfite umutima ukomeye niwe wari utwaye reba sheri yahamutse come on tugende ufite ubwoba cyane nta kintu ubu wagendaga wumva uretse gato sheri dutahe se ubwiye muzira nanjye twaze gukora umeze neza se sorry reba hano ubyumvishe ute isereri iranyishe mu mutwe oh yes let's go it's a 5D experience twaje muri game na sheri ariko sheri ntabwo arabimenyereye ndi kumutungura mukora utuntu twiza nyine we are making the memories guys if you have a girlfriend try to hang out with her man it's cool nabamenyesha ko nazongera gusohoka kubera ko nari mfuye Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? To fight, to die on, and this is my game to play, to claim a brand new name, and I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done, but what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'm trying to find what I guess I live here, look there, overwhelmed, scared, y'all got dreams, y'all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? motari
Yagiye gutsinda. Nakora impanuka cyane. Mbere ufashe inkoni ya gorufe mani. Umva mbabwire. Nongere ntere. Ndebe ingwinutera. Ndateye bwa mbere birananiye ariko amaboko ari kundya reka nongere. Ntabyo tu. Reba muri rasini. Reba muri rasini harayikara. Ndire gutyo. Nashinze. Ufashe nikatechera mboka yabyuka. Byakunanisha. Katurebe kakurusha. Reka turebe papa bebe ibintu agiye gukora kari bumve. Buruse twari tuyifite mu rugo ni ibisanzwe. Uruzi wa yinyenyeri. Buruse twari tuyifite mu rugo. Reka turebe. Ariko ni ikintu batansobanuye. Ukanagahe. Ukanagahe. Abari kukanagahe. Ukanagahe. Kuzamura abagezayo kubita cyane unejeje ari so rero ibintu by'abakiri mwabonye ko nanjye mbizi yamunaniye nakomeze kubeshya yarankubise arya inkoni bayigabura arimo yishwe reka mbabwire ndamurusha boro twaje ko bayizi arya ni Kigali Universe yatsinze bigenze gute yatsinze ntabwo mu byatsi
uriyumva ute kandi mani kino gikapu ndagifite mu rugo n'inkoni zose none byakunaniye bamondera atagukubita inkoni wabona nishe arabikoze Hi guys, mumeze mute? Tuje hano kuri ONOMO hoteli kurya. Tuvuye Kigali University kujya kubigura n'ibikira. Kujya gukina amagemu, kujya gutwara moto, imodoka na umutsinze. Hari ikindi kintu cyo ntabwo nyizi. Twagiyeho nkagitwambara marinette, abantu mubizi mubitubwire muri comment. Hano tuje kurya turashonje. N'ubwa mbere ninjiye muri ONOMO. Ninjijemo n'umutware. Bimeze bite? Nisiko watuje. Twaje muri hoteli nta muntu uvuga cyane uvuga gake ni kwiga kwitwara nk'abakire ese abakire Mbese hari amategeko agenga hoteli yo kutavuga. agenga abakire abakire neza nyine kugaragaza hano bari dukamera kwibaswa beza bari kumbeba bagasura mu kari umukire ese koko niko yitwara bari kuraba ko uko bakuzi bidatandukanye nuko witwara. Oya uko abakire bifatanya ko uri umukire ko banze wenda ntabwo banze Ubusa mutakuzi. Abanyarwanda kuratuye ashobora no kureka batakuzi Barahetinga. rero we ntabwo byusimbiza cyane Umbarada. ahubwo ubukire ni iki umukire ni igihe usohokeye ahantu nka ONOMO ukicara utuje kandi ukicara ahantu hari VIP nyine tuzi cyangwa urabona ko nasohokeye Umva guys, ni mubyiteho niko yabaye ni ibintu bisanzwe. Gusa ngiye nishimiye uyu munsi ahantu hose yanjyanye n'ubwa mbere nahagiye. naparitse nabi sori gatoya Dore niko tumutunze ako murebeshaho kamera ariko nari gisore cyiza. baparitse mubwiye bakati nyuma yanjye nakati nyuma yanjye nari Nabonye ko nari gisore cyiza kirekire. ase bura baparitse nabi mwana byabo byo kwiyusanga umuntu amaze gusinda agategeka ko naparitse nabi Nde ubuse kandi muri hoteli abamo inzoga. inzoga nyine z'inzoga ahubwo niho wamera hambere hari inzoga n'abana bahiga Ababo sibyana ugira cyana duciyeho. Ko mvuga ibyana ariko ukirengagiza wabibonye. Ubaye ikize. ubwa mbere mbonye umutesi jori mise nzana urumeze Ego mashishwe. Uruzanye ko witsankuye ntabwo uzanye ko mbonye. umukobwa ndamukunda nkunda ukuntu ari umumisi unavugira igihugu nta kindi kintu uvuze shema Nanjye nta kintu numvise ibyo uvuze. wa mukobwa ari muremure avuga amagambo make singamike tutaka Ngiye mvuga amagambo menshi. oya ndi kuvuga ndi ukuntu namubonye Umva mbwire nari ngiye kumubwira ijambo ariko reka ndiyore. yasharindi Naryo mubwire. ugiye gufura minsi w'igihugu Nagenda afushije. ari we wamutoye ariko twamutoye Uwo munsi bamutora nari nkiri umwana Nzi rero minsi bamutora nanjye rega nari umwana uretse right now I'm 18 nemerewe gukora imyaka ingahe bibi? 18 Ubwanwa se n'ubwo n'imyaka. kuvumbuka nese abana ndi mukuru Ubwo ngiye mfite 7 rero. Kambabwire murebe ku bibi wanjye yararamye ari kureba abana b'imyaka 14 simba rushime se bambaye bagiye koga muri piscine bibi wajye unyurwa no muri cyo bambika amakariso kandi bazi ko hari mu kuki so birebera iki ngirigana amaso yanjye n'amaso y'umutima ni amaso yabuze umva mbabwire kubera iyi mpamvu bahise ibyo biraje atangiye gutitira mwitizwa n'iki ubwa mbere agiye kurya ibyo muri hoteli are mwamubonye ishiro yafatiye zaranirire rati abantu batatu kecha kameze hano twabona ariko none reka mbabwire karasi karekare se muriyumva mute muri kubona nanibagiwe arya muri hoteli banza bagakaraba so nanimuhutse shirange rero ntabwo banza gusenga ari babisengeye mu gikoni turiki gashyire kameze nk'akana gakurayo ari keza merci beaucoup wambaye agafanta se gakonje
nanjye nzanira agafanta oranje z'icyo coca nanzanira agafanta nzanira agapayinapo kabonetse byaba ari kabisa na fanta umwowe gakonje wapi yewe wapi ariko agapayinepo kaba ari keza guys yana ari umuntu kaba ari keza kuri twese wakatse inzoga kunduye cyangwa inzoga bura ni nziza inzoga si nziza ku bana fanta ni nziza uzikaba yiyashimisha nka turashize none Micky sabaye kuba wiyabisamishwa nka sire ikwiye guys ibyo bintu ntabwo najyaga mbikora narangije amashuri njya mu mujyi murana Micky yagize ikirara akowe man guys mwandike muri comment ari njyewe na Regis ninde muntu warariye undi niwe wandaruye abantu munsi nese duhura twahuye gute so wandaruye sonye muri biboro bya vlog najyaga mbijyamo nyine nabikujyanye ariko uri kambwira bana yamujyanye ahantu hose njyewe njya gusohokera narahumvaga nkaho ngaho ngo Kigali University nayibonaga ku mafoto nkabona nubwo ari mu Rwanda Zagwiza Bruce Melody iyi namubonye Tanchimye ni igisore cyiza shaho ari na Bruce Melody ndi ufite indani ni Bruce Melody sorry muri hotel nibagiye guys na kantu gaciyemo urumva Bruce Melody njye nta kintu njya nkata kandi shira afite ukuntu akunda abasitari biri bimaze kubibona Urasubonye Bruce Melody ngo nagiye gufana we Bruce kandi nawe ari umustarira harushanye gibwenge buke namwerekaga Gael ntabwo atagenda urebe Gael no ufite ibiceri byibuza Gael abari ukundwara Bruce Melody twese turizaka Bruce Melody afite umugore nubwo nawe rega turikavukiri kano hanyuma nawe akugira ko afite umugore bajya kugira ko akugira inshoreke nese we sinkufite cyiza gufata Gael nkamenya kugiye kumukura ubwo muri make nayo wayobye nyine wahisemo twasubi ntago njye ndibyo bintu babyita gute mbiri nagushaka kubyara abana batatu rero sheri bisinzi binabarimo yego wakimodoka we kuri kumana afite umugore w'umuturanyi reka mbabwire ukuri niba ari ikintu cya mbere kigoye yanereshejeho inzara kinakomeye wabonye none do ubwara rwavuyeho kubera cya kintu twajyaho n'igiki kiriya ni ikiboro cy'abakawboyi ku bakizi cyangwa kugira ngo nyine ubashe kuguma kuri boro nyine ni wabonye cyambabaje cyangwa urebe urwara ni boro yagiyeho nyine kugira ngo abarwana nayo nyine tu mbese tuvuge ko ari ubwa mbere ibona ni ubwa mbere ubu uzasohokana timu yawe ryari njye nzasohokana timu yanjye ryari njyewe nta timu ngira reka mbabwire najya nsohoka mu yo kwa Kiramani udasohokana timu yanjye ahubwo ndebera ntidusohoka makeya abakobwa bakunda umugabo uri seriye kandi ufite ejo hazaza nese hari uri kureba iki karakara nakicyo nese uzi ko umutima wagiye nibi ntabwo tuzongera kujya muri hoteli tuzaba tujya muri za mukubite ubonye ukuntu ugasa ubonye uburyo uhindukiyemo we niwongere nta bizu ex wanjye ninguhamagariye ijoro tabe dusoma agiye reka managura amaso kanoza amaso kanoza amaso yongeye kwihanagura namubonye ariko arabihanaguye namwibagiwe niyo wamumbimbariza hehe ntabwo namumenye umuntu ariko kiracyara nawe yakibonye Micky urafushye uzi ukuntu ahindukiye uzi ko ari kuvuga icyo warebye nanjye namubonye yereka mubwire baby aha ngereka mubaze ikibazo kubera icyo urumuhereza ntabwo ndi umuhesa bw'abakobwa barankunda yiyemera shaka ubu ngubu mu minsi izazara ariko nkunda wowe bazavuga ngo nawe namwitereteye oya naba mbeshye ntabwo ngiye mbeshye nongeye mbigisha sasa rero bumva niba ibyo ndi kubona nibyo nari ndi kureba nuko biba bitemewe gukamera umuntu w'abandi bamubereye wesha no kuri uzari wenda agari ngo yamaze turashize none niba giketa kimwishyira Imana mu izina rya Yesu batambwira ngo umutima urawufite Micky oya reka nkubaze
ikibazo cya mbere kikagira ngo urankunda yego nimba umuntu abinyereka imbere ya kamera y'abantu sinzi uburyo winyereke kugira ngo mbyerekane neza ngiye gukora ikintu kitigeze kibaho turashize none seve ngiye nerekane ko nkunda Micky bitari ibindi bintu banjye ngiye kubyerekana kuri kamera kugira ngo nabibone urakora ibintu binda gukubita ntabwo ni ukore wivuga ngo ugiye reka bikore wamusabye yuko akwereka impamvu agukunda uyo yaragiye kumpa ibiryo nibyo bigaragaza ko bazi ikindi ntabwo umugabo ugukunda bashobora kuguhaye urugiye kumpa ibiryo seve nese umugabo atagwahira akagukunda okay reka mubaze ikintu cyaze ndumiwe wiyumva gute kuba wajya ahantu abantu bakavuga njye akenshi bikunda kumbaho ukumva kumaze mayoneze uba twaryaga mayoneze baraduha papaneze noneho kugira ngo tubereke umva mbabwire ahantu hose tugiye mayoneze arayirya kandi wowe wagakwiye kujya ketchup kubera ko nayirya biri kujya ku munwa wowe baby wapi ngahitamira nkwa nabwo ibintu birakumeneka kumubwira wakomeje ukavuga njye nacyo bibaye okay nyine wiyumva gute ngewe ngiye ahantu akenshi ndahagira bakavuga ngo dore madamu Regis kumva nyine abantu bakakunda kubivuga wowe bajya babikubwira neze ko wambwiye ngo bajyana barakubaza umugore wawe ari hehe aratwite ngo ntabwo dufite n'ibijyana batwite warambeshya ngo murezi uyasuko batabimbaza uzi ko wa mukobwa yamutwaye ubwenge ni ukuri ko Imana ntabwo uri hano batabimbaga bari abanyamahanga bararuha uzi ko utari hano Micky wakatinze akamusanga yararugura akabanza akamwitegereza akamuhaga akabona kugaruka turi kuri bya bisi yamusibye mu mutwe nanjye mbaza bebe ifoto reka tuze kuri mani ishobora byose Regis yesu yora utumye bebe mbese ubwo ifoto igihe ntukagitse ifoto zo muri hoteli ntabwo tuzigira ni ubwa mbere umuntu aba azibonye none ubanza ko tuyiprofita ngaho mbwira we nawe mbaza bebe wishimye ikibazo kiri seriye kandi nta kikubaje ni wishimye wapi ngabwira bano bantu ko twahuye rero ukunda kubibahisha iki nicyo gihe ngabibabwira Regis ahise tukazayibabwirira ku mazi nababwiraho gatoya ubundi igihe tuzakora inkuru yabyo gusa Regis twahujwe n'umupira n'amata umupira bakina se cyangwa umupira wo kwambara iyi nshinzi nayitije umupira arawujyana witangira kuntuka uretse kandi yanyerekaga yuko ari buwugarure reka mbabwire umupira wanjye ndawumuhereza inshuti zanjye man baby winsebye imbere y'abantu nari inkonje twari turi Gisenyi nari inkonje uretse nari inkonje ku rwego Jacques na Teta Nifebe ngo ntabwo bari bakonje muri Rose sinubwo rembe turitse Jacques ntabwo yari akonje muri Titanic nkuko njye nari inkonje man rata nari kujya nitsamura akaza amaraso arimo arabeshya nkuramo umupira nambaye ndawuguhereza reka mbabwire oye niba ndi kubeshya inkuru katubireke nari nambaye agasurubeti buriya yari yabonye amaguru yanjye katubireke kugira ngo yabonye tuza cyane wari wambaye we nabwo wambaye reka tube turetse iyo nkuru ntari bivuge izindi nkuru iyo tuzayivuga ubutaha inkuru impamvu dutinya kuyivuga ni uko irimo ibintu byinshi bimeze nk'amarozi tuzayivugira n'ubundi Gisenyi aho byatangiriye uko niko byagenze sinanabihindura icyo ngo ushaka kubihindura tuzabivugira aho byatangiye uko byatangiye baribona kakazi byatangiye kuri Heza Beach kariya kagini ka muri Amerika uko byatangiye kazahita kagutuka azagutuka ngenda mutinya subwo ntaganze guys
yabaho ukuntu abarasta se tuziranye tuba twasuhuzanyije abarasta rikigize maze umurasta kuriya mujama aba muri hoteli abajama niba biba nawe wazigize umusirikare kwino ukageza gukura muri hoteli nanjye nkayanza nkarara mu byumba warayemo nkumva ukuntu kurara hano biba bimeze none se wabanje ukama pasi ariko njye mfite umujama w'umukire kabisa witwa Regis waduje se sintahira ijoro umujama witwa Regis rwose w'umukire waduhuje se sinabwiye ngo ujye ketchup ntabwo ushaka gutera inda y'abana batatu mu kanya ndarya na bija ahubwo uyu mwana afite uburaya ndengakamere guys ngiye bitewe n'uburyo Regis asigaye yitwara misemo ari njye na General Benda ninde ndaye si Benda kubera iki njye ntabwo General se wambona muri jacuzzi aya ni jacuzzi arya General Benda ndamuzi mwarakuranye ngo uramuzi General Benda twese turamufana Benda ku mutima Benda na Shakira cyane cyane Shakira turabakunda cyane sanze tutabazi waba ari ukwiyemera mani ngiye nkunda Shakira nkunda Shakira vlog za Shakira umwana ukuntu Shakira azi kwifotoza nkunda ukuntu Shakira ateye neza wenda Benda nawe murebera mu kigare oya Benda nawe ni mwiza oya Shakira niwe wacu Benda ni mwiza Shakira niwe wacu ego be umwana we wacu muri karitsiye Benda ni mwiza njye ntabwo ndeba ubwiza mani ubwiza ntibukina abaho ahubwo mani Shakira ni iki Shakira nari nzi ko yiyemera nari nzi ko yiyemera amafaranga aramamagara agaviro garananye kuki uri kwirangiza kare yaranje iminota yuzuye mbese twabasezeye action Shakira ni keza kuri kwimana yesi ndavuga ibintu nabo Gize utavuze kuri Benda we ntago somo mu mugenzi wawe ndavuga mbeshye se umva umbwire Benda nubona Shakira yarahindutse asigaye yitwara ukuntu uyu nagashobotse ugaye urukundo rwanyu agiye kubwivura gutamo ntawe ukunda abantu bameze neza wavuze Benda kare mu mugenzi wawe Shakira mukunda urukundo rwa agape rwo mu kiliziya kuki muba mukeka ibindi bintu arerere data Benda na agape manje ngenda kwiyiziye nk'uwakwibyariye yasente wakomeje ngenda kwizeye nk'uwakwibyariye abantu iyo bameze neza ugenda ukabivuruguta buriya Shakira urimo urayikora kari agataye kavuga ati karifiti ikindi gihe nabikoze n'iryana reka gushyira amabanga yacu tubyihorere nawe ubwiyizi sinzi ko abantu bashobora kumfata nabi batarashura ibintu arimo aravuga si byo ni ukuri ese ngewe nzi gute kuri ibyo bintu gute ngiye urabizi abakobwa wapi kabisa ariko Shakira nari nzi ko ari mushiki wawe ngiye kera mushiki we Shakira ga n'uwiwacu ni nka aha ni nka ba besto b'iki gihe cyangwa abadadi b'iki gihe usigaye wigisha motivation oya n'uburyo muravuga kuki utavuze umuhungu ariko ukavuga umukobwa ibyo ngibyo ntibikiri murambwira ariko cyuza ibintu byo gufoza kuba yiseriye kandi twaganira c'est vrai no umva iroge tunayisoreze hano tuyisoreze hano hari tu bye bye abashu ese mikararakaye rekera bye akabantu ngo turekere abantu bakomeje gukompara couple zanyu n'izindi nazi n'iki ngo yacu ngirarenze n'iki mwabavuga twe ntago twibara mani yewe se twigereranya n'ibintu by'amafuti twe ntago twibara ntago tuyo twikompeta ntago tuzi ngo turi kubana umuntu urenze na buretse mbisobanure ntago uzi kuvuga neza birego impamvu umugabo ari uvugira ubwo n'ubu uzi point za politiki kadutange politiki ethics wait twebwe ntago twikompara n'undi muntu ngo Shakira ngo urenze ntago abivuga buretse sinzi abantu bajya babivuga ariko cyuma twanyarwa rukomo Shakira cyane sinzi so ntago twikompara kuko twebwe turi unique dufite ukuntu kwacu twitwara ibintu ntago turabanyuma ntari bose n'abambere twe turabanyuma Micky ko wihisho arika nkavuga se ndayivugira nayo nkuvugira nta muntu twikompara nawe
turabanyuma sheri turabanyuma utagira umuntu bakundana turabanyuma ariko afite sheri ngira sheri ngira aha ndamufite sheri wariki yaragendeye ibaze ko yibutse ko bamufite invite the happy birthday man satukukiri mo Riki yavutse sabukuru nziza umutekinisiye wacu bita Riki wagafanta kawe mani wabonye se ko wanguriye inkoko ikananira amazi happy birthday to you Riki n'umusore mwiza umukobwa ufite Riki ari tambo ndabakunda ariko mani ngenda bemera dore nimero ya Riki ni iyi ngiyi 079 komeza shyira indi mibare vuga nimero yawe we nimero yanjye waba rese nkavuga iyo bamamagara hose cyabanye yes nta kibazo ya WhatsApp 078 635 73 43 ufite yerekwa ritambutse nibyo kandi umuntu arakwandikira amafuti umwihore dukeneye abantu bamuha amafaranga uko yavutse bamuha amafaranga ubona ko nari igisore giza iradrede n'izimisatsi ye na urebe uburyo beba fuhamo nkitangira kuvuga Riki uburyo ari mwiza na madrede isa mukuru kamera ibyo ni ishyari Broge kripa so ibintu biryo abisangiwe ari bidasangira bakakwa kapiteni nuko ye so Riki rero dufatana amashusho yacu niwe mutekinisiye ni chief editor nguwo yagize anniversary y'umwaka imyaka 38 mbeshya cyari mutoya ko mubona after 27 sorry araza kutubwira so nawe kumvugira imyaka Samiki akira ngaho ushyiraho Micky asezera abantu asezera abafana ba Micky abakunzi ba Micky TV show bagushoramo nyine bose basezera nyine kugira abanishime abakunzi ba Micky TV show abari mu Rwanda abari hanze y'igihugu ureba urubyiruko nako urubyiruko n'abantu bakuzemo mwese ndabashimiye ku bihumbi 14 by'abasabu tumaze kugira umuntu wese wakanzeho mushimiye ndukuye ku mutima yanyeretse urukundo dukomeze tukande arya ni ku Kanyundo uyu mugore namwatse suka muzana kuri YouTube ariko ndumva yasubira gusuka uri kumva kugira ngo twuzuze ubu dukeneye 100 ni byiza ko tuzadukeneye n'ibindi mubikore mutwereke urukundo ku bantu mukunda mama bebe na papa bebe Regis na Micky turabakunda cyane ikindi ni Micky Queen naka Queen mukibuke mujye mukonyera niba kubibabwira ariko nsigaye Queen nsigaye nitwa Micky Queen harya we kukinazina wampaye ngaha ikibiza abafana rero turashize abakobwa mwese isura rya Micky biza abagabo